gukira cyangwa kugira ubutunzi ni inzozi janisha rinini ry'inyoko muntu ryifuza gukabya. Umwe mu bo twavuga bazikabije ni Warren Edward Buffett, umuherwe w'umunyamerika uyobora ikigo Berkshire Hathaway. Buffett wabaye miliyoneri ku myaka 30 gusa, afatwa nk'umushoramari w'ikinyejana cyose cya 20 ndetse no muri uyu mwaka w'2021 agaragara ku mwanya wa gatandatu w'abaherwe 10 kuruta abandi ku isi, nk'uko tubikesha Bloomberg Millionaires Index. Ni umugabo washoye mu bigo byinshi na henshi ku isi, ndetse ibikorwa by'umuryango byageze no mu Rwanda, aho umuhungu we mukuru Howard Buffett yashoye amamiliyoni y'amadolari mu mishinga yo kuhira imyaka mu ntara y'Iburasirazuba. Uyu munsi turaganira ku nama 10 y'umukambwe w'imyaka 90 agira abantu by'umwihariko abakiri bato bifuza gukira no gutsinda mu buzima. Nitwa Steven Muvunyi, wahaye ikaze. Cyambere mu mugenga w'igihe cyawe, ntushobora gutsinda mu buzima igihe udashobora kuvuga ngo oya igihe abandi bantu ari bo bagenga gahunda zawe. Reba hakuzengurutse, urabona ari ibirangaza impande zose, imbuga nkoranyambaga, televiziyo, ibirori n'ibindi. Ibi byose ni ibintu bisa naho ari byiza benshi baha umwanya, ariko bifite umumaro muto hafi ya ntawo mu kutugira abo turi bo. Uko tugira ubushobozi bwo kuvuga ngo oya tugatsinda ibirangaza twakomojeho haruguru n'ibindi, niko dutanga umusaruro kurushaho mu bintu bifite umumaro. Buffett agira ati, tinya gushora igihe abandi babikora, ubitinyuke igihe ntawe uri kubikora. Cyangwa se irinde kugendera mu kigare urebe icyo abantu bose bari gukora ukora ikinyuranye nacyo. Avuga ko abantu benshi badafata umwanya wo gutekereza, ahubwo bakoroherwa no gukora ibyo benshi bari gukora, ari byo mu Cyongereza byitwa social proof. Avuga ko nta muntu ushobora gutsinda ari usanzwe ukora ibyo abandi bose bakora adashobora gufata inzira ye. Icya gatatu, imenyereze kwihangana no gutegereza. Uyu muherwe avuga ko buri gihe impano n'umwete cyangwa imbaraga dushyira mu bintu bidahagije, ahubwo rimwe na rimwe ibintu bifata igihe bigasaba kwihangana no gutegereza. Urugero atanga ni urugero ruti, ntiwabyara umwana mu kwezi kumwe kubera bateye inda bagura 9. Niba bisaba amezi 9 ngo umwana avuke, ni 9 nyine. Nta mbaraga n'ubuhanga wakoresha ngo bibe mu gihe gito kuruta icyagenwe. Kubwe ngo impamvu abantu benshi ari abakene cyangwa batagera ku byo bifuza, ni uko batagira umuhati kwihangana no gutegereza, ari byo afata nk'impamvu ishobora kunyuza umuntu mu nzira igoye yo gukira. Icya kane, ni byiza kubana cyangwa kujyana n'abantu bakuruta. Kuruta kuvugwa aha si imyaka, ahubwo ni abantu bafite imyitwarire n'imigirire myiza kuruta iyawe. Avuga ko urubyiruko ari rwo rugira kubana no gusabana kuruta ibindi byiciro, gusa ngo kubw'amahirwe make urubyiruko rwinshi ntirwibuka gushungura ngo rumenye abo rukwiye kubana nabo n'abadakwiye. Niba uri umujene ukaba uteze amatwi ikiganiro, fata akanya gato utekereze ku nshuti zawe byibura 5, wibaze uti zizaba zirihe mu myaka 5 iri imbere. Amahirwe menshi cyangwa se ibyago byinshi ni uko aho usanze bazaba bari ariho nawe uzaburi. Umunyarwanda yagize ati, mbwira abo mugendana ndakubwira uwo uriwe. Niba inshuti cyangwa se bagenzi bawe ari abantu batigirira icyizere, batagira inzozi, babona ubuzima mu ndorerwamo yo guhangayika, kwiheba n'ibindi, akenshi nawe ntubutandukanye nabo. Buffett akugira inama yo kwitandukanya nabo udafite icyo wigiraho, maze ugahitamo inshuti witonze. Icya gatanu, discipline cyangwa ikinyabupfura kiruta byose. Buffett yagize ati, we don't have to be smarter than the rest, we have to be more disciplined than the rest. Avuga ko abahanga n'abanyimpano bagwiriye ku isi, ndetse ko ari rusange nk'umunyu wo ku meza. Hari abanyabwenge benshi bafite amanota menshi mu masuzuma bumenya azwi nka intelligence quotient cyangwa IQ, ariko bakaba bakennye. Igikenewe rero ngo utsinde mu buzima ni ugukora, umuhati, kwihangana n'ikinyabupfura. Wishora mu byo utumva.
Buffett avuga ko 90% by'abashaka kwikorera cyangwa gushora imari badafata umwanya wo kwiga no kumenya ibyo bashaka gushoramo. Risk cyangwa ibyago byo guhomba akenshi biterwa no kudasoma ibitabo, kutaganira n'ubundi bushakashatsi, ariyo mpamvu benshi batinya gushora. Avuga ko kumenya neza ibyo ugiye gushoramo ariko ibyago byo guhomba bigabanuka. Icyakarindwi, irinda ingeso mbi. Warren Edward Buffett agira ati, ingo y'ingeso mbi yanguhera uyifite ku buryo atayumva kugeza igihe izaremera ku buryo adashobora kuyica. Kubwe icyiza wakorera ubuzima bwawe kuruta ibindi ni ukwirinda ingeso. Ntugase n'ugerageza ingeso mbi kuko ari nko gukina n'umuriro. Nuzimenyera uzaba umucakara wazo. Umunyarwanda yagize ati, ntacyo bitwaye irabanza, icyo nakoze igaheruka. Kimwe mu byo ukwiye kwirinda nk'urubyiruko ni ukwicuza maze ugakoresha imbaraga ufite kuko zitazahoraho. Umufaransa yagize ati, si je ne savais, si vieillesse pouvait. Iyo ushaje uravuga uti, iyo menya kuko ibyo uri kwifuza gukora mu busaza bwawe utakibibasha. Icyamunani, kora ibyo ukunda. Ubushakashatsi bugaragaza ko abarenga 80% batishimira akazi bakora. Kuko uzamara hejuru ya 50% y'ubuzima bwawe ukora, byaba byiza ukoze ibyo ukunda kandi wishimira. Uramutse wiyemeje ukihanganira imvune bisaba, wabona akazi cyangwa ugashinga business wishimira. Inama ibanziriza ya nyuma iragira iti, ntugatwarwe n'ibigezweho. Haba mu byo ugura cyangwa ibitekerezo bya business, si byiza kureba ikigezweho cyangwa cyamamaye, ahubwo reba ibikiri ibanga cyangwa bitari ikimenya bose. Kugira ngo ubone ibihishwe bitabonwa na buri wese, soma ibitabo ushaka ubwenge igihe abandi bahugiye mu myidagaduro. Nuramuka kumenya icyo abandi batazi, uzabona amahirwe mbere y'uko abandi bayabona. Inama ya nyuma Warren Buffett akugira iragira iti, hitamo kimwe. Hari umugani w'Icyongereza ugira uti, a jack of all trades is a master of none. Tugenekereje bivuga mu Kinyarwanda ngo umuhanga wa byose burya nta na kimwe abazi. Nubwo Abanyarwanda bavuga ngo bagarira yose, Buffett atugira inama yo kumesa kamwe. Irinde gukora cyangwa gushora mu byo utumva. Urugero, niba utumva isoko ry'imari n'imigabane, cryptocurrency cyangwa ubundi bwoko bwa business, ntukihutire gushoramo kuko abandi bari kubikora, ahubwo banza ubyige ubimenye. Muri make dusoza, kora ibinyuranye n'iby'abandi, va mu bikorwa bitakubyarira inyungu, irinde ingeso mbi, shishoza mu guhitamo inshuti kandi ugire kwihangana. Mwakoze kuntega amatwi.